Ndi nge naramenyekanye ntazi ko namenyekanye. Nge naritabiye ubukwe. Nge nkishima ko tout congolais qui se respecte. Nkabona byagiye ntose. Ariko buriya ubukwe bwaje n'undi ramaze kumenyekana. Eh nari namaze kumenyekana au fait culture yanje umuco wanje niyo isanga yaje iri nshasha mu Rwanda ubundi ni nge wa mbere uzwi wajugunya amafaranga mu Rwanda na wa kabiri inkweto zikoze mu buryo bw'imbaraga kibaze kugira ngo bazafate imbaraga sabakuremo uruhu rushobora gukora inkweto none aguri kubura ibyo yasabye kwishura inzu oya wayigure hani imyenda mu Rwanda oya sinyangurira mu Rwanda ah Peter no ibaze ko uri ubona wagurira mu Rwanda ariko sugira muri no mu Rwanda hano ruguru kwitara aragenda kwitara ubwo inkweto zo fe inkweto ni marque française nayo ni fe c'est la marque française nicyo kintu gihenze mu byo nambaye ubwo iyo hakaza ngahe $987 uheruka mu rusengero ryari ndasenga n'uyu munsi wateranye yego naguze itorero ndarize 1 Corinthiens ravuze ngo nagumuzi ko umubiri wanyu ni itorero rya Kristo ni wateraniye yego urambe kubwiye The Choice Live. Iracyari Sunday Choice Live dushimira n'abantu bose bafashe umwanya wabo kudukurikira bari kuri YouTube no kuzin platforms zitandukanye tugaragaraho nkuko yabivuze kuri canal Play Star Times n'ahandi henshi hatandukanye. Babu rero ndagira ngo nubundi tugaruke hano muri studio ya kabiri twakira umutumirwa wacu nawe wamaze kugera hano muri studio akaba ari umwe mu bavuga butumwa bazwi cyane by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga abenshi mwagiye mumubona akora ibikorwa byinshi bitandukanye akaba ari n'umwe mu bavuga butumwa batanga umugisha ku bantu benshi atari mu buryo bw'amagambo gusa ahubwo no mu bikorwa babo uyu nguyu rwose iyo muhuye cyangwa ukoze ikintu cyiza yakubwiye ijambo ry'Imana arana ku blessinga yaguha umugisha akavuga ati reka nkuremere wa mwana we ubu ntabwo ndi butaho ko naje ubu ni ukora ikintu cyiza igishoro cy'umukene ni discipline yo ndayihagaze ara ku blessinga rwose cyane ikindi nuko ngira ngo abenshi mwaramubonye yahaye amafaranga menshi umuhanzi The Ben umunsi w'ubukwe bwe yanemeye Kigali Boss Babes kuzabajyana he harya babo vacances Zanzibar cya Maldives araza kutubwira ni umwe mu bantu rwose bameze neza muri iki gihugu cy'u Rwanda akaba yitwa Prophète Joshua mu mpera amashyi menshi cyane abantu badukurikiranye ariko Peter ntago Prophète ntago amwakira gutyo ndabyoroheje cyane shaka kundi kuntu bigenze igaragaze oya ahubwo ugifite amahirwe igaragaze ugifite amahirwe gira ugize Jesa kanyenyeri ko akankandira buri munsi burakwirwana. Akuye munsi gashobora kuza ari urunyenyeri. Burakwirwana. Yuko bigenze. Anga kwirwana. Gira uko bigenze. Ako Prophète. Usanzwe pe. Banza urebe nk'inkweto babo. Ariko harya buriya muri video ntabwo nashobora kumva ukuntu umuntu ahumura. Nk'abantu bari kudukurikirana. Ari Prophète byakumvikana. Bari kubyumva. Aho ni sawa cyane. Mura neza, mbara neza. Neza sa neza uri umukozi n'ukuri pe iki ni ikimenyetso cy'uko Imana cyane igira neza kandi baho ugiye ukambwira ngo wambaye isaha ayo mabati yawe dore isaha Peter aya ni mabati mina to wakabisa cyangwa uhishe nibura nk'ubu wareba yagira ngo zino nk'izi nkweto zanjye nazo ngo zifite imishumi ibiri akagira ngo nazira zifite ibiri inkweto zikoze mu buryo bw'imbaraga kibaze kugira ngo bazafate imbaraga sabakuremo uruhu rushobora gukora inkweto inkweto ikoze mu buryo bw'imbaraga keretse niba ndi kureba nabi ko byabihenze cyane ibaze kuzitotora mpaka havuye mu rukweto bien coiffé bien sapé bien habillé bien parfumé byo nibyo biranga umusirimu kabisa Yesu ashimwe Prophète Yesu ashimwe cyane meze neza turashimye Imana
mafoto nushatse twanakwitahira TV ibyo bintu bwa byo birahagije ariko babu we waziki ngiye ntumbaze kukimara ibitaragwa maze kwiheba sinzi uko bimeze ariko wenda kuva nawe na prophet awamenye ishobora guhinduka cyane Honese kumuririmbye yarimbye ati ntumiteho mukizu kugenderera abandi nange ntunsige. Icyumweru cyagenze neza prophet. Prophet gira kandi mu mutima. Ko kantu mvuze ntu igataruka gutyo gusa. Yakano bwa nibura kandi mu mutima ikiganiro gikomeza. Swabe taruka gutyo gusa. Ugomba ugomba kugira ukwizera ko bigomba guhinduka. Ni kuri ndizeye. Yeah. Uko bimeze. None se Rekimani yaguhe nyine. Eh? Rekimani yaguhe. Imana yakuvugiye mora. Yagukoreyemo nubundi kikorera mu bantu. Nti gituye mwihe mu buyibera muri twa. Eh. Ngo sugo abandi wabagendera ukandeka. Imana nire uko ibigenza cya profeta ariko uko abigenza. Imana yo yabirebya nabibonye aho ngo profeta nagira uko abigenza. Kuko Imana ntako yabitamuvugiye. Eh. Mukiza ntumite. Uyu munsi nagiye gusenga barambwira bati uyu munsi gitangaza cyane muraza gurira mu kiganiro. Kirabaye rero. Ntago kiraba. Ugiye kubona ubuntu bwayo. Profeta gira ukuntu bigenda. Ukajambo ntago tukare. Ano n'amatariki yo kwishyura inzu yageze. Izi nzu urayishyura wowe? Nubwo ari make ndayishyura. Uyishyurira iki? Ko mbona wirarira imihanda. Ubaye ryari? Ubwo si ubwo nkomeze ntegereze. Ari umuperezida bita Idi Amin Dada w'Umugande. Yigeze kubaza umuntu wamukoreraga amasuku. Urashaka ko ngukorera iki riri muri 57 mukoza gahubuka agasubiza aya manginga yangaya yashaje ari umukene burya imbere yo kubaza umuntu ugomba gutekereza inshuro eshanu ugafata nk'icyumweru kugira ngo umugere w'imbere nge naragifasha nari mbizi ko tuzakwakira ikiganiro rero aragitegura narabitekereje wese wasabye icyo ngero bisubire mu twe ntabwo umwanya ndawuhabwa wo kuvuga icyo nshaka kandi wasabye none aguri kubura ibyo yasabye kwishura inzu oya ntabwo ari icyo nasabye amatariki yo kwishyura inzu yageze ntabwo icyo nasabye profete n'ubu buriya byarangiye deja ubwo nibyo uri gukore se byarangiye basaba rimwe nago basaba kabiri ubwo nibyo uri bumfashe basaba rimwe murakoze nta kibazo nabyo ntacyo kwishyura inzu sugira ngo ibihendutse ra inzu y'i Kigali noneho nahise urabizi ko mbi Kigali Oya nuko nakubwiye ko utanakwiye no kwishyura ko ntuharara iyo utaraye mu kabari wiharira muri Amerika ukabari se ko nta DJ muri Amerika ho nabyemera Peter Prophet arasa neza icyo kintu gikomeye cyane gitindeho urumva wayigure hani imyenda mu Rwanda oya sinangurira mu Rwanda Ah Peter. No ibaze ko uri bibona. Wagurira mu Rwanda ariko sugira mu no mu Rwanda hano ruguru. Kwitara aragenda kwitara. Iri yabayita kukunda amafaranga. Iyo kunza amafaranga uri gukora economy burya afite amafaranga menshi muri konti. Nagajya akunda kuyafusha ubusa. Peter. Ya. Tuzayarya n'umuntu azagenda. Ibaze ko abantu bayakunda aribo batarayaje. Iriya nago kigaragaza umuntu ko afite amafaranga. Kwambara neza cyangwa kuberwa. Elon Musk niyo muherwe wa mbere ku isi ahora yambaye t-shirt kandi niyo muherwe wa mbere ku isi kigaragaza umuntu gafite amafaranga ya mere ni mind ibitekerezo amafaranga ya mbere ni gutuza ya amafaranga ya gatatu ni gukora cyane kugeza igihe umubiri wawe uri bubabare iyo wujuje biriya bintu bitatu uri umukire
kubera ko utajya uhahira mu Rwanda. Bon. Nahinge ku Simbizi. Byashoboka maze hafi mu Rwanda narwo rujya rujyana amafaranga yarwo hanze. Maze hafi imyaka 4. Nango bandi stable muri Kigali. So nkunda kuhagira hanze. Nagari kubera ko u Rwanda rudafite ibyiza. Ariko igihe cyo gushopinga kikunda kumusanga ndi hanze. Kuri yaranje kikagusanga hanze cyane. Nago ni yaranje. Igihe cyo gushopinga kinsanga ndi hanze. Icyo kigusanga uri hanze. Ubiri nk'ikote rihagaze nkangahe? Iyi kote. Arikuyemo bahita ugorira yanzuba mu ntago ayishyura. Biragoye. Non, ni simple, hein, ni marque Fendi française. Bili simple. Ya oui, n'urukweto ni marque Fendi française. Donc ni marque ya bafaransa. Ni po de lin. Voilà. Vous savez bien des choses. Bon, vous pouvez vous engager. Oui, bon, iyo ugiye en fait Fendi ni marque ya sorte inyuma ya Hermès. Voilà. Mu France. Yego. Ngo kuno shobora kwinjira mu maison ya Gucci, mu maison ya Hermès, shobora no kwinjira aussi mu marque Fendi. Voilà. Ubwo rihagaze nkangahe? Ni simple, c'est marque Hermès naiguze nago naiguze imwe. Naiguze enye zenda gusa. Anga ugare enye $2,800. Ibihumbi 2,800 by'amadorari. Ari amakotane. Dorari. Uya telefone yawe iri kuri calibre yo kubigura. Ahubwo ino telefone ubwo biraza kubikarikira byo. Eh ako babu nawe ni umukire. Ibaze ko afite 2,800. Telefone itaransohoka kandi kwishyura inzu byamurana. Ibi tuma nandiro danyizeri yaje agasanga mfite iPhone henze aravuga ati no muntu agazanyambura muri COVID twakoraga ama group gufasha abantu hazamo umusore umwe akagarira cyane ati naje nimumfashe rwose ati merewe nabe ava y'umuntu aramwandikira aramubwira ati ari kumeze nabe ukibona internet uri no kuri WhatsApp tuwagurishije iyo telefone ukabanza ukarya hari abantu bandika mu message kuri post umuntu ya postinze ngana yaranditseho ati ni ukuri ni muntu abarengiye kujya ku ishuri ntabikoresha ati wagurisha telefone ko nta munyeshuri ugana telefone ni uvuga ngo ni miliyoni 3,900,000 yego kandi ubwo hari muwe mwaka hari nani by'amadorari hari muwe mwaka profete idorari rigeze kugira 3,900 Fendi izi naguze non non ça fait à peine 4 mois igenarindi muri maison ya Brazzaville Peter hari ngo we ngo bigenda bite. Yerekeranye no gutira ikote ry'abandi. Yoy. Moto ni iguhenda. Utumye ni heba. Utumye ni heba. Ubwi inkweto zo. Fe Inkweto? Ni marque française. Yo ni Fendi. C'est la marque française. Nicyo kintu gihenze mu byo nambaye. Ubwo yihagaza ngahe? $987. Mbese yarahagaye wabuze. Na mise mukaturira. Abacuruzi n'uvuga ngo ni mu bashengo nisanga yikwera kumenyera kuvuga ngo ubwo ari wowe. Kuko ari wowe. Azuba ngo ndi hari saa 5 n'uko ari wowe nisanga ni kici. Inkweto ya miliyoni. Amadorari hafi igihumbi. Aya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 y
prophète twese burya gukorera imana tuyikorera mu buryo butandukanye igihe cyanje cyo kubwiriza nasanze ko kitaragera so natoye gukorera imana mu bundi buryo anatanda uri muhamagaro nzarwinjiramo neza biri très compliqué ko njyewe mu itorero ryanje nshira gaseke cyo guturamo kandi imana senga irakize kuri njyewe naba ndi challenges kuri njyewe ngomba gukura kare gaseke ya muri church yawe nibature yego utangiye igihe umutima wawe uzabikubyira uzarebe ababishinzwe ariko gushira ari imbere nago tucuruza imana nago tucuruza imana none ufite gahunda yo gukora urusengero iriya gahunda nagari yavuba ariko igiye nikigera nzabimenyesha ariko gutura se ariko ntacyo ngo ngo nisaba imana yagendaga n'intumwa 12 nago yigeze gusaba bature yego niko bereke tubikora pita kubiye kibabikora ngiki imana yagendaga n'intumwa 12 nago yigeze kubasaba bature kubereke duture ariko mu masina gogi baraturaga mu nsengero se nibaturaga biranditswe cyo cyatumye abagira ngo hari murongo muri bibiri uvuga ngo ngo abantu barazaga bagatura ngo hari umukecuru waruje gutura makeya ngo ari kubitewe n'umutima yazananye imana yumva ko iryo turo rye rifite agaciro ariko ijambo gaseke nago gahari na tsinze muri kubyumva icyo wanga na gaseke agaseke iriya ni culture ni dogme bazanye mu matorero kandi tugomba kubaha ibyanditswe ntabwo tugomba kongera cyangwa kugabanya ikibazo na gaseke ikibazo na gaseke bagomba kugakurata ko ari bazaye barambika amafaranga nta kibazo cyangwa ibaze ntabwo byanditswe nabyo nabyo nago byanditswe ni dukore ikintu kitanditswe ako profete ubu koko utatubeshye muri bibiliya fendi yabagamo fendi igihe cya yesu kera fendi yari hari nago yari hari nese kuyambaye njyewe rega njyewe ndi profete ndi trop charnel ndi mu mubiri kuki ukora ibintu bitanditse bon ndagusobanura kugira ngo ubyumve igiye cya kera ndagusobanurira hari amakanzu bambaraga y'abagabo n'iy'abagore so ari amakanzu bambaraga ruriya ruganda sindarugiraho kugira ngo mbigure ubundi ugezeyo nibyo wakwigurira niyo nakwigurira wagurira ukunda kugurira ku ruganda yego narwo ruzaza cyane cyangwa nimba ari umwanya wabuze wantumayo uko amafaranga yarahari nago turayibona nago turayibona amakanzu Deuteronome 25 akundi ariko nibyo ibiri ahanditse ngo ntuzongereho cyangwa gukureho Deuteronome 25 hariya urumva ko burya bibiliya ni very very complicated baravuze ngo umugore nazambare umwenda w'ikigabo n'umugabo nazambare umwenda w'ikigore ariko abapasiteri bino bise basigaye babuza abagore amapantaro ngo ni y'abagabo abapasiteri baba mama no bakaza kakubwira hoya hari ipantaro y'abagore akaba ari ipantaro y'abagabo uri kunyumva so biriya byose kuri njyewe wakwambara ipantaro wakwambara ijipo cyambere muze dusenge tureke doctrine burya nizo ziri gusenya itorero mu kintu gihe ni doctrine amakosa yose amatorero afite mu kintu gihe ni doctrine uheruka nko mu rusengero ryari ndasenga n'uyu munsi wateranye yego naguze itorero ndarize enkorentiyeri avuze ngo nagumuzi ko umubiri wanyu ni itorero rya kristo niwe wateraniye yego urambikubwiye ntago mwatuye mu bakorinto rimwe mu mubiri wanyu ntago mwatuye kugeza mu bakorinto rimwe gutangira kwitangiriro kugeza ku iherezo n'ahantu byanditswe ko yesu yagiraga itorero yasengaga mu muhanda kubera iki nago bamubujije kubera iki nago bamufashe nk'umupagani kandi tugomba gukurikira
exemple y'Imana. Imana na torero yagiraga. Numunsi yinjiye mu itorero yateje akajagari. Cyane. Yarabimenaguye. Yes. Oui, il a mené du désordre à Kavugo. Donc, à Gakubita Baningoni. À Kamenaguranibino. Yindi Mousso, à Kabirinje, Muri synagogue. À confondre abascribe et abasage. À Kazana doctrine, et batige zehum, va kugiebat en yakugiza. Voilà. À Ringe, à Kafanyanini. Ya Vuguruy. À confondre. Bascribe et les sages de l'Église. Doctrine ou rework. Ako apa kami so many ways. Kamezenes. Ako ka doctrine. So imam vunajanje nda matorero. Nekubera ko imyizerere yanje itandukanye n'iyabandi. Kubera ndi muri réalité dans la vérité c'est Christ. Nihundi. Abandi bari muri religion ngendi mu kuri kandi kuri ni Christ. Cyane. Ariko se ntago prophet ntago iri akanzu wagira gutyo ukagenda wenda ukavuga uti nubwo ntabonye uruganda rwakoraga iza kera harya ni kubgabande kubgabano wanyine rwose ne bambaraga makanzu se ukavuga uti njewe singombwa ngungure iyo kuri urwo ruganda rwo kwabano tarikwekana yambara ikanzu reka nje mu Kiyovu nguri kanzu yo kwa motion nkuko utaguriye kuri Fendi y'Abataliyani ukagurira kuri Fendi y'Abafaransa. Eh bon, iyo bintu nibishoboka? Yesu nago yatuye mu Bufaransa. So najya kuyigura gute mu Bufaransa. Kandi nitwongere nitugabanye. Igihe cya Yesu yari iri muri Lanzero na foto. Twagiraga kugira ngo badufotorere ubwoko bw'amakanzu bakoraga cyagiye kugira ngo nge kubugura. Ubundi nubwo ngomba kugura. None se ubwo nimba wenda Yesu yarajyaga imitsima ubuniyo wirira. Yes, uni barabya gimitsi. Nukuvuga muri make we. Ibintu byose nkora aya manginga yanga ibintu byose nkora ni ibintu bitanditswe. Doko byanditswe sinabikora. The confuser is confusing the confused. Bite ubwo? Ni atari. Twegarukire kuri The Ben. Okay. Kuri The Ben. Si wo wahereza uvuga ko yamuhaye amafaranga. Eh. The Ben mwene musanzwe muri inshuti cyangwa ubushuti bwanyu bwa hereye mu bukwe. Oh yeah. Nago twari tuziranye. Byatangira hereye mu bukwe. Wari waje kuvumba? Oh yeah. Ibyo byose ugaraze. Bari baranumiye. Mutaziranye? Yego nago twari tuziranye. Iminsi itatu acegera mu Rwanda. Nigiye twamenyanye rero na The Ben. Ndumva indirimbo ze kuva 2006 kugeza aya manginga yangaya so igiye yaje umugabo bitano kuja ya umunyiri Country Record akambira tugende turebe The Ben tukagenda muyoboke na ngasa ngubyanga muyoboka kama bagara kambira go prophet ko twese turi hano ngwino urebe The Ben dusangi hano dusangire wabyangira iki se kujya kureba The Ben bo nago nabyangaga nikubera igihe banumiye namasaha nago byahuye kubera nari fite izindi appointment ubwo bashakaga ngo uze umurebe wike tuganire kubera ndi umufano wa The Ben kuva kera bari babizi bari babizi ya urabona ko ufite bwakomeje iyi ni ejo bundi none iyi ngiyi ni ejo bundi ndetse urabona ko yafite na misatsi yakoranye muri print hari kuri shoot ya video cyangwa shoot photo. Photo shoot. Aba profeta mutanga muza push. Nta kibazo. Na bundi buryo muri Bibiliya batwanditse kugira ngo dusuzane. Aka The Ben ni umustari man. Ni umurebye kuri iki. Sa n'umuzuminga mu gake tya maniga rwose. Yataho umustari sinzi kera ariko. Ba The Ben ni umustari. Tiger B. Mubona. Uyu munigara renze mane. Byahise ariko ngahise mu bintu cyane. Kubera ko hari n'amafoto muri kumwe na nyuma y'ubukwe. Urabona n'ubu muracyari kumwe. Buriya n'iki gishobora gutuma umuntu mu bintu. Yes, kumenyana n'umuntu ni kimwe, no kuba inshuti ni ikindi. N'iki gishobora gutuma umuntu mu bintu. Ni ukuvuga ngo mbese muri makeya. Wakundaga indirimbo ze. Ariko n'umuntu wahuye nawe waramukunze. Yego. N'umuntu bwite.
niki cyatumye mukunda ndirimbo z'urumva zibari nziza ko none tujye kuba reka mvuge qualificatif eshatu ariko narivuga mu ruga mu rurimi rw'igifaransa babara sobanura mu kinyarwanda oui yego c'est un homme sage sage no musage umuntu ucishije make niwe bivuga sage je pense poli afite kinyabufura kuko poli we ntabwo namuyoberwa c'est un homme social n'umuntu wabana poli ubwo nagira ngo wenda yarameze nka Jay Poli oya ari poli urumva nka uri poli eh andi nkunda hip hop nari numufana wa Jay Poli ubwo nyine urumva ko arimo wakano ka impoli wowe we ari poli uri ko we ni poli uri poli eh ubwo impoli se uvuga ngo natije ubwo urumva ngo ari sage sage bivuga ko yicisha bugufi na poli acishije mu yaragowe yego poli Poli ari poli ari sage ari na social social kandi social numuntu cyangwa ari sociable social numuntu wabana cara wige shababu ahubwo pero wazunguruje social wayibuze mu mutwe muri mu byo bakugishije wayibuzemo neza neza ari ikigo cyaturiye amafaranga kera cyo kibigisha kitwaga ari kese sosiyali kese sosiyali ubwo cyari gikese cy'abantu buriya ni demeni bavugaga ndamufata ari kuri ya mwana sa nuwize fata mikoro sha wanyu baragarura minervale mu mukire wowe wenyine ni sha kwiga ni kimwe minervale bagutangi no gufata ni ikindi we atagiye ukibazo uramenye ari kiye gutangiye gukopera ikibazo ari iki witwa nde Samuela. Eh, unavuga neza nasaka Samuel ukuntu kavuze ba uri numuhanga kabisa. Samuel. Ubundi ufite indirimbo zawe ku giti cyawe? Imwe yasohotse. Yitwa Mugisha. Mugisha. Uriga se? Yego. Ubuneje uziga? Yego. Hehe. Sure. Mwakangahe. Ari umusoragera uvuge uwo arotekereje ko nigishwa n'iminzi. Eh wiga no muri secondaire? Eh wiga muri S1. Mwiga mu gifaransa nacyo murakiga? Eh. Aha, biroroshye. Aho biroroshye. None babigishije yuko isaje bivuga iki? Gifaransa nacyo. Ariko yabaje kugira ngo wasote. Eh? Nako bakitwigisha cyane. Ku buryo yaza muri secondaire na sage mwari matarayigisha. We have seen. Yeah, with that. Tell me. Go, you go, you go. GS Kachiru 2. GS Kachiru 2. Kachiru, you need to be a group. Group is Korea. Group by Gamuambir. You have many muri premier. Eh, premier, I say, Kure Kore do. Go, you babane sho disi ku ishuri bazaba bakure bavuga bati dore wa mwana wanani message muri Sunday Trace ariko wasanga ari sage gusa yobewe none se mu magambo atatu prophet yavuze iryo wamenye icyo risobanura ni hagati ya sage na sosiyete ara amagambo aranga the ben atatu wafashirie umuntu ucisha make ubwo barinde mu gifaransa ariko yamukirire mu cyongereza babu abari Naho poli. Yewe. Poli ariko mu cyongereza ni polite. Gura byumvise. Ko urakaze mu cyongereza. Biragoye. Aya. Je vous demande la permission. Kandi ushobora kuzajya kubona nk'uyu mwana bagiye kumuha nka section. Ubwo twagarutse hano ugahita yiga indi mizi ngira ngo umuntu ajya kwiga mu kintu atazi ukabona ntibazimuhaye ariko umuntu agomba kwiga icyo atazi iyi nibyo nayo yaravugaga ko bagomba kuzamuha indimi kugira ngo azimenye cyane niyo mpamvu undi fizike yagize zero n'ibiki byose zero bakaba ariyo mwohereza kwiga muri kaminuza umwe minisita yabajije umubyeyi we ngo yumvishe yarira ubu nanjye ndi kubaza ko umubyeyi wawe ari kubibona kikubona kuri televiziyo ko maze ibintu bikanga ubu nahita yumva yarira ubu ari kutureba turamuguteje
Aya wasanga ariko ibihari bihora nibyo na watanga. None urumva urumva Prophet kwigarukira hano ziriya miliyoni yo haye the Ben zari nka zingahe? Ebyiri n'ijana. Ebyiri n'ijana? Subijana ryari ryo kubikuza. Yaryo gutora. Wayatoye. Kwa nini uyo? Cyo rengeje ijana. Ebyiri n'ijana. En fait, cyagiye mu bukwe. Umuziki nabasabye bashiremo yashize vuba. Ah, wundi rwagikomeje kumuha. Yego. Eh, indirimbo yarangiye yangira ubwishyugo umwaka. Nubwo byarangiye ari. Miliyoni 2 n'ibihumbi jararaga. Uziko Prophete iri ya video ijya hanze. Aribwo ribo yakoze ya statement ivuga yuko abantu batemerewe gukugunya abandi amafaranga. Warayumvisha? Narayumvisha. Ubonaga ukibikora? Hanze y'u Rwanda. Hanze y'u Rwanda yabajugunya. Nanjye niyo mpamvu ari gukanda akanyenyeri ntabwo yanjugunya. None se ubundi ubona hari ikintu bitwaye gujugunya umuntu amafaranga? Ubundi ntabwo bivuze kujugunya. Ni gutunza pesa ku yindi mico. Ni bishatse kuvuga kwishima mu muco wa Tanzania, Nigeria, DRC, America. Ni kutunza pesa. Nagari kujugunya. Voilà. Ni kuyamuhunda. Ni byishimo. Ni kuhundagaza umuntu ibyishimo. Biriya bintu bizatuma utongera kuyatanga cyangwa n'undi none usigaye uyatanga ariko kuyatanga rwihishwa. Nino kuyatanga umbona utayamukizeho nka kuri. Bo nago mwanya wabaye muke cyane nango usigaye nitabira ama event menshi. Kandi njya mbona semuhungu akenshi aba yagupostinze. Ni nijoro mba nagiye kunywa kamwe. Uranywa se? Yego. Inzoga buyoga? Yego. Ariko wabona inzoga zidasembuye? Oya. Gendanwa. Unywa inzoga zisembuye? Yego. Ese inzoga zihagaze bisindisha Prophete? Bisindisha mu mubiri w'Imana insengero zacu z'Uwiteka. Imana yonyine yaranywaga. Imana yaranywaga. Non, non, c'est vrai. Reka nkubwire ikintu kimwe. Phil Peter. Njye nakubwiye n'abapasiteri bari kubyumva. Bave muri uryarya. Buryo uryarya si bwiza. Nibo bari kuyoba abakristo. Gusinda nicyo cyaha. Kunywa ntabwo ari icyaha. Kwitangiriro kugeza ku iherezo ni umuntu umwe Imana yabujije inzoga. Samson jije 13 na jije 16. Uranyumva? Imana yonyine muri fete ya Kanani Yohana Jean 2 4 yahinduye amazi ikaba divayi. Yego. Kandi muri fete ya Kana barimo bari kunywa divayi. So muri lan zero ntabwo bari bafite machine yakuraga ibisembuye n'ibidasembuye. Uranyumva neza cyane. Muri kronike baravuga ngo nayinzi ko umusembura ari uwo bongeramo inzoga ziba. No, no, yuko ugukora umutobe wose ukawukora kwa kundi bawukora ibifite alcohol. Ubu urimo arukora umutobe? Oya, ukuntu babigenza iyo ikiri pure batara filtre iya de l'alcool dedans. Ubundi ikintu cyose kirimo alcohol sauf amazi yo kunywa. Jus irimo alcool, Fanta irimo alcool, energy irimo alcool, coca irimo alcool nyinshi. N'abapasiteri bangahe banywa alcool ni benshi. Hari n'abandi bayinywa mu bwihisho. Buri umwe yabya coca byinshi waturika wasindara. Uzakore ese ufashe energy uyinywe eshatu ugere ku mupolisi uhuhe. Aho ngo baragufata. Direct. Baza bagufata kabisa. Kandi ni jus. Nubwo ngo wewe wimwera kuko byanditse. Ndanwa. Ariko nago ndengera. Voilà. Ko njye numva ngo abazinywa ngo ziryoha burya ngo iyo zikomeje. Abandi ibiki? Inzoga. Ngo kunywa ya mbere nibwo ya kabiri nibwo biryoha, ya gatatu nibwo biryoha, ya kane noneho bikaba ari mama wararaye. Ntago mbizi biriya nibo babivuze. Ariko icyo nzi ushobora kunywa ariko nurengere. Voilà. Na ukuntu bakoraga icyo bita igicaniro kugira ngo basenge Imana muri chronique on prenait bakoba bafataga 20 bakavangamo liqueur
bakavangamo parfum bagacana umuriro kugira ngo Imana yumve umuhumuro mwiza mu ijuru. Eh? Tu vois que uko kanongero gasubire muri mo. Reka nkwasirimo kugira ngo uve ko nafumvise. Nibwo ngo iyo bakoraga igicaniro bafataga vin bagashyira muri kere bagashyiramo na parufe hanyuma bagacana kugira ngo Imana yumve agahumuro. Yego. Muri culture royale zos na mwami nanzo ntabwo nkumvishe neza iyo basubiremo ngo iyo bakoraga igicaniro kugira ngo basenge Imana muri chronique on prenait bafataga liqueur uranyumva neza baka verser en sang baka verser parfum sang yamaraso à sang. À 100 ni poudre et à 100 à 100 ah ok à 100 baka baka bishiramo bagashiramo parfum bagacana kugira ngo Imana yumve umuhumuro mwiza. Kera serikeri zabagaho? Yego, nago yatangiye uyu munsi. Niyo mpamvu urabona niyo mpamvu urabona mu ma église catholique bo banwa inzoga. Même les prêtres catholiques na pape wa Roma Vatican anwa inzoga. Kandi niwe mutagatifu wa mbere ku isi na wa kabiri uzaza. Mu gihe hariho niwe wari umutagatifu. Niwe mutagatifu kandi anwa inzoga. Sureba ko ibyo abandi bari gukora dusoze rero dutaye twigire ko ni ubundi dejene za kutangirira kugeza ku iherezo nantu zabona abanditsi abaporoso abaprotestant abakatolika abayisilamu iriya nibyo abana b'abantu bashize inzoga turi kuvuga n'izi zihenze cyangwa n'ibyuma byose nta kibazo gute hari inzoga z'ibyuma nyine ubusanga imwigura nka turwasa nka 300 y'amanyarwanda uriya ubundi iriya nzoga njyewe sinshobora kuyikonsiye umuntu kuyinwa nubwo bitabujijwe kubera yica mataliti ye cya kabiri yangiza umubiri ari inzoga ishobora kwangiza umubiri ari inzoga ishobora gutuma urwana ari inzoga ishobora gutuma ujya mu bintu bidafatika buriya habaho inzoga ituma urwana wiwi byaterwa na spirit yawe uko imeze. Ariko nimba uri mu rugo urangije kurwa ntabwo yizi bagusubirize mu video yawe mugo ntagiye kwibaza ariko nimba uri mu rugo urangije kurya ugiye mu ka comptoir kawe ugashiza ka vin gatoya ukanwa ugasinzira neza niye cyaho ubukoze yari no se profe ari ngabona n'ama video yawe sibyo wagiye mu kabari mu masaha n'injoro cyane noneho suri mu rugo ntumaze kurya ngo urakamwengura ryana abo bigushwa wabwira iki aho abo bigusha bikabagusha bakava ubundi bari abaraguye ya londa ba baraguye kubera ngewe pasteur cyangwa prophète simfite ijuru yo kugura nukurikira ibyo ngora kurikira ibyo ndikubyira kubera nanje ndakosa nambaye umubiri nimba biragukoshereje umbabarire ariko nge ndi gukurikira ibyanditswe yego Imana yagendaga na Marie de Magdala kandi yarari indaya ya mbere mu cyagiye bikagera igihe akafata parfum akayimumenaho Petero agashaka kumwirukana Imana ikamubwira oya umunyabyaha umuntu utari umunyabyaha aza mu bite baramubuze so bareke kwibanda ku byo bo babona mu maso yabo kari byaha ahubwo bafate ibyiza mbere babyibandeho. Sawa cyane hari abantu benshi tuganira cyangwa se muganira akakubwira yuko iyo aza kumenya ko kumenyekana ari ukubimera ko buzima bwe yari kumukomeza ari privé wowe kumenyekana ubona ari byo byiza kuri wowe kuba waramenyekanye abantu bakaba bakuze gutya nka Prophète Joshua ubundi nge naramenyekanye ntazi ko namenyekanye nge naritabiye ubukwe nge nkishima comme tout congolais qui se respecte nkabona byagiye ahantu hose ariko buriya bukwe bwaje n'umuntu waramaze kumenyekana. Eh nari namaze kumenyekana au fait culture yanje umuco wanje niyo isanga yaje iri inshasha mu Rwanda ubundi ni nge wa mbere uzwi wajugunya amafaranga mu Rwanda na wa kabiri donc umuntu uzaza mba nabaye legende kubijyanye no kujugunya amafaranga yego. None usubije inyuma wakongera guhitamo kumenyekana nyuma yo waramenyekanye urazwi abantu barakuzi Prophète Joshua
wongeye ukagira amahirwe yuko wasubira inyuma ikintu wakoze cyatumye menyekana kano kanyu kaba abantu bakuze wakunyiruka gikora nta gikora cyo kumenyekana we nta kibazo kuri wowe iyo uje kwisi ugomba kumenya ikintu kimwe ko uje mu ntambara iyo uje mwisi nago buje kwa sama amasama 28 iyo uje mwisi Hari message hano abantu bari kwandika Joshua anwa imwe yonyine ntagwa anwa nyinshi kuko niba afashe Jameson akayinwa wenyine uba wumva utanweye utanweye rimwe babu rero wirenganya Joshua anwa kamwe amwa kamwe ntago ari nyinshi nyine umuntu aravuze ati rwose tubiri kuvuga nibyo atumwa kamwe kuko nimba ufashe nk'icupa rya Jameson ukarinwa wenyine atubunwe yimwe nta kibazo ariko amugani ko hari bi Jameson nabonye hari bicupa binini nabonye bifite litirenye kugisuka no kugihengeka kiba gifite ibintu bagikoreye gitendetseho nacyo buri ya kinywe abanwe ubunwe kamwe profe kaguhaza turemeranya ibyo prophet Joshua avuga nambwire aho ateranira amfashe ame number peace guteranira he prophet umutima si kusi yabivuze yeah nabivuze urumva uyi we naguru kubona ko ubwo umuntu arashaka kwinjira mu mutima wawe kwinjira mu mutima wawe uyi wi yaza nta kibazo muzi ko itorero ryanyu ni mibiri ya Kristo terana na Kristo mu mubiri wawe ni Kristo ugomba guterana na none ubuherwa kwinjira mu rusengero ryari byo kwinjira mu rusengero inyi resama nari ndi muri Kenya nari ndi kwa pastor Kitonga redeemed ya Redeemed Church ya Nairobi donc maze hafi misiri ndwi nari nje mu torero ngasenga ariko neze siminsi ndwi naga ari myinshi minsi ndwi naga ari myinshi kubera iki aho ngaho wagiye yo hano kubuta cyo kwa dusenga buri munsi hano sindabona itorero nago baranyakira ha waragiye banga kukwakira oya Kenya baranyakiriye ariko doctrine yanje n'amatorero ya hano bisa nkaho bitari kujyana busa ariko aminyoni no kwa ntuza wahitamo harije umwe wagaresere mu ninde Julien ariko aminyoni no kwa Julien wahitamo oho se nasengera bose saba mama bacu hitamo hamwe byaterwa na doctrine tugomba kwicarana tukaganira paraporo ya doctrine bakabanza bakagusobanurira ni sawa ariko Peter nimba ruko bimeze ndumva nta kibazo nawe waba mu pastor ese kuba profete hari umuntu ubyimika titre wayikuye bavu iriya na gari titre iriya ni umuhamagaro umuhamagaro yego bavu ku muhanuzi nago baba umuhanuzi Jeremy 33:3 nagukoze Jeremia 33:3 Jeremy 33:3 nagukoze umuhanuzi uciri munda ya mama uciri munda ya mama wawe ngakwimika kuba umuhanuzi we nushaka uzahana babiri none se niki kintu wahanuye kuba warafashe umwanya wawe ugasoma bibiliya ukayifata n'umwe nago naso ngewe umwanya wanje wo gufata ngasoma bibiliya burya ngiye natangiye kubyiriza mfite imyaka 13 none se wigeze wiga theologie théologie non arayize mfite licence ya théologie ndi kurangiza master ibyo bintu ko warabifatiye umwanya ushaka kujya ubabeshya
na mwanya mfite kubabesha mfite umwanya kubabyiza kuri oya tubeshya oya watubeshya ari ngo muri koka abamarukoro ni nk'iki kintu wahanuye ni nk'iki kintu wahanuye ukavuga uti kino kintu rajyana kikaba mu nago bahanura gusa mu buhanuzi muzi oya mubwira ko kwararara yishyu inzu iriya nagara ubuhanuzi ngiye nago njyamanura mu buriya buryo babu ugomba kwanza kumenya ntide ninde umuhanuzi ninde utari umuhanuzi imbere yo kugera ari yego tubwira muhanuzi ni mu jambo nicyo bita le prophète ministre akaba nabahanuzi b'imano yego ashobora kuba ari umufrere wo mu itorero aratitiraga hanura imana iravuze ruriya rwego ngenaga ari urwego imana yamamagariyemo ngende umuhanuzi mu jambo réunir ijambo mu gihe no dans le temps et dans l'espace kugira ngo rige mu bantu yego esko uranyumva neza Ezekiel 8 imana umarayika asoke Ezekiel aramufasha hano ku mutwe aramujyanye hagati y'ijuru nisi burya nicyo gice niyo place y'umuhanuzi Amos 3:7 nakintu imana izagikora itabanje guhishurira abagaragu b'abahanuzi ibihishwa byayo so ngewe ndu muhanuzi mu jambo kubera ubu ijambo niyo yitanga ubugingo yego ubuhanuzi nago butanga ubugingo ni jambo ritanga ubugingo wi usomye Jean 1 Jean reka hamwe muri aho bavuze reka tuwasome Yohana 1 simiria yawe kwitinda baba Ezekiel tangira kuri Ezekiel niyo natangiriye Ezekiel 8 son 3e verset icyo ashaka cyose ngiye nakimuka Ezekiel 8:3 8 Ezekiel 3 dumba se Ezekiel dumba rya siko yitwa Ezekiel Bible yangi iri mu cyongereza kamishake kuri Google wari vuze se mu kinyarwanda wabivuze mu cyongereza na oya tugira abantu batumva icyo gihe mu cyongereza gusa se kandi urabasemurira cya profeta abasemuri ntuza Samuel ntigicyongereza narabasobanurire nari ntumye yihaguruki igende yego reka ntugende ntabyo tugusobanuza Samuel umwana yaragi uri ko hasoma se profeta Ezekiel kangahe Ezekiel 8 ako profeta ko ariwa kuri telefone nk'umuntu uri gukena kadege kadege ako pita zikona ukina kadege nimba ari ibyo waye ari kuri bari nk'umuntu uri gukena kadege Samuel akadege urakaza Ariya bya bindi by'abantu uza ni biki mane. Wabisomera ukumva? Ibindi eh wabonye mu cyugenwa rwa. Bya bindi by'abahori ni biki mane. By'abahori. Ni biki? Gaho. Ni biki babo? Bira yo nabimeze nka kadege. Ntabwo mbizi. Bya forex. Bya forex trading. By'abahori. Nuko ndebye mbona ufite ishusho isa n'umuriro. Uhereye gatatu. Maze arambura igisa n'ikiganza afata umusatsi wo ku mutwe wanjye maze umwuka aranterura angeza hagati y'ijuru n'isi anjyana i Yerusalemu ndi mu iyerekwa ry'Imana angeza ku rugi rw'irembo ry'imbere ryaherekeye rekeraho gatatu urabonye iri yovuze yego usomye apokalipse kane apokalipse ubone ibiki Revelation ibyayishu Apocalypse 4 usomye hariye ugasoma na Apocalypse 4 yego ni même sujet ikomeje yego waye kwiga theology ibyo bintu ku profeta yabyishyuriye buri mu biki nanye gutiza telefone yange zibe 3 ibaze icyo gi telefone cyose waguze ngo ari 16 ukabutabona ijambo ry'Imana kandi igice cya murongo wa kangahe wa mbere ijambo ry'Imana ririmo Peter ibyahishuwe kane umurongo wa mbere aravuga ngo ame telefone ngembe nisomera message hanyuma yibyo ngiye kubona mbona mu ijuru ugira ukinguye inyuma yo kuzamuka uriya ni Ezekiel ça veut dire umwuko wagendaga na Ezekiel nuriya mwuko wagendaga na Jean mu Île de Patmos
funga bibiliya bya ya ifunze kuko tutagenda kwa magambo ngo Yohana yerekwe intebe y'ubwami. Okay, hari umuntu watubajije urumva ngo abantu bose bapfuye kuva isi yatangira urumva nta numwe urazuka niko utekerezwa kuva isi yabaho nta muntu numwe urazuka. Umuntu umwe urazuka Yesu Kristo yarazutse kuko Yesu si umuntu ariko nitugenda Lazaro yarazutse Tabita yarazutse Samuel yarazutse ngira ngo ariko ubwashaka kurifaringa ku kintu bajya bavuga yuko aba bantu bavuka cyangwa bariho babaregeze kubaho mbere gusa icyo yashaka kubaza iriya bayita bayita la nécromancie la nécromancie. Qu'est-ce baba? Vous la nécromancie. La nécromancie. Il ne vous avez pas vu que vous il y a baïta, la spiritualité de l'audil. Il y a une spiritualité ya kane. Il y a ni vino ni miserere ya ba rose croix. La nécromancie. Kuba ugapfa ukajya kuzukira muri Amerika c'est qu'on appelle la nécromancie bibaho se mu myizerere ya rose croix nge sindapfa kugira ngo ntemere ko bibaho ya kubera ibintu by'idini burya minyendera mu gaki ya none se we nta kintu ubona ukabona bari wigeze kukibonaho ukabona nk'ikintu cyangwa situation ugato ni situation wigeze ku ntabwo uri kwiyoka ne burya twe baba hanuzi dufite byinshi duhisha bavuga biki we nta kintu urabona ukuntu wigeze kukinyuramo shamba mbona yena nari narayiberaga nko muri Jamaica nta gihe ujya mu kuntu urageze nko gushaka nk'umugore utwumve nimba hari ikize na makosa umukunzi wanjye namwemereye ko nta mugore wundi nzashaka haba mu nzozi nahubwo ntuzamushaka haba mu nzozi haba no kubitekerezaho hari abantu benshi bari kwandika mesaje bavuga yuko bagukunda hari uwanditse hano aravuga ati ngiye nkunda Prophet Joshua cyane kubera yuko niwe muntu ushobora kujya imbere y'abantu kandi ari umukozi w'Imana akavuga yuko anywa inzoga mu gihe abandi benshi tuzi mu bapasiteri batwigisha barazinywa kandi bakabihisha kandi ubwo naduhure n'urugero ubwo aratwandikira none se nyuma y'ubu buzima ngo hari ubundi buzima buzabaho 70 semaines de Daniel bari kubyesplika muri Jérémie na muri Ezekiel 70 semaines de Daniel ayamasa turi kuri 68e semaine turi ku gice cya argile na fer l'argile parce que Bible avuga ngo à la 68e semaine ku fin yayo itorero rizazamuka ubwo buzima nubwo mwijuru nibwo buvuga oui kubera dans l'île de Patmos, Jean arikureba muri Apocalypse 16, akareba muri Apocalypse 12 inyuma ya dragon kumanuka, akareba des foules et des nations akabona abantu benshi bari kugenda. Le nombre nago yari ri déterminé. Ariko nombre yari ri déterminé ni yari ri abayuda 144 000 juifs. Iriya ni itorero rya kabiri kubera Imana ifite itorero ebyiri. Ari église nous les nations twebwe twemeye Kristo ku bungami n'umukiza akaba na Israël comme église des nations comme deuxième première épouse kubera yaje kuba Israël bakamwanga akingukira kuri église ari ni kuri argile na fer muri statue la stature de l'homme parfait Babylone la grande la mère de prostituées ubwo ni mwijuru niho bwo buzima bora bari abagore se bavuga ko bazaba bahari ni twebe abagore ba Kristo twebwe nui nago muzi ko umubiri wanyu we nago uri kubyumva akora kuva yari yahise yibera umugore mbere y'igihe yari ibintu n'umuri yavumbyizo yengewe nago muzi ko imibiri ya nitwe njya kandi se nzaba umugore ndakaraka ndakapfa n'abayo abagore ba Kristo nui épouse du Christ yewe ndakaraka turabageni ariko nibyo abageni ba Kristo no muri Bible birahanditse sibyo ra ntabwo turabageni ba Kristo ariko apana abagore ariko turabage ariko apana abagore Peter abagore yavugaga ngo impamvu ngajya yirinda gucumura no gukosa ngo bambwiye ko mu ijuru azaba ari amasugi ngano rwose man
atari nyabuze atari zirazo mwijuru twagiye kuvuga ngo mana ayo maso nyabuze twakizwa n'umurenge eh ibaze nari hanganye gihe kigana kuri cyangwa ngenda nkasanga nahari abazaba bahari cyangwa nabazaba bahari abaki abagore ngo ngamasugi ngo mwijuru yora ni fam ni yome nako kuzaba ni umugabo n'umugore oya oya we tustaleze cyakizere cyari n'abugore n'abugabo oya babu oya mujye mu baseriye oya eh nima tuyize kuri yo ngingo yora ni fame ni yome ntabwo bishoboka twese turi guhimbaza ino yose ubundi cyo kiragi ubundi ninde wakiza nyiri yatsikamu ikintu azaba haraba muri Quran birahanditse abasilamu cyane nibo babyizera kurusha niwo bakizanye icyo gihuha oya simvuze ko ari igihuha batuma nirinda ngaho hera ku murongo oya nzakomeza umugambi profeta arutubaza hano urambwira yego cyangwa hoya yego utemera Yesu nk'umwami n'umukiza we azajya mu muriro ibyo yaba yarakoze byose umuntu utemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we azajya mu muriro ibyo yaba yarakoze byose tutitaye ku byo yakoze byose iriya deba nagari deba naganira nasubiza mu munota umwe wa yego cyangwa hoya ni yego cyangwa hoya abajije kuri ya ndavuga ko hoya okay umuvuga butumwa akwiye gufasha leta muri gahunda nko gushishikariza abantu gukoresha udukingirizo kandi bazi ufunze insengero bazimaze arabivugira heza oya safte platform abwiriza afite platform afite umuvuga butumwa afite inshingano zo gufasha igihugu mu kubwiriza abantu ayoboye gukoresha udukingirizo no gukura minda no gukura minda mu gihe cy'ateganyo no kuringaniza urubyaro no kuringaniza kuringaniza urubyaro wi biri yavuga ngo pati ya Kaisari Elio yake okay bya Kaisari mu gihe Kaisari mu bavuga butumwa hajya habamo ihangana ihangana ushatse competing ishyari cyangwa ihangana nyiro nagara bavuga butumwa bari abo ntaga bari abavuga butumwa umuntu wafashije ababaye aba akoreye umugisha uruta wagiye gutura mu rusengero uramutse ufashije umuntu ababaye icyo kibazo ko numva ari cyiza wagikuye babo kibazo ufashije wagikuye ufashije uramutse ufashije umuntu ubabaye ubugize neza kuruta wagiye gutanga amafaranga mu rusengero byaterwa mu buryo bimeze iriya question iri tripartite byaterwa nticyuriya muntu yagiye guturira mu rusengero byashoboka na hariya bamubyeyi baze bashire mu gaseke baturira umuntu udafite amaguru oya hari ituro risanzwe bagira mu rusengero rwitwa ngo ry'umutima ukunze nta kintu baba bagiye kuyakoresha oya njye ntago nemerera na gaseke ese ikibazo ni agaseke baramushyize bashyize mu ibase wa mugari ntacyo byabitwaye ntago byanditse muri bibiliya babireke bareke guturisha batakuraye bazarya gute baje gushaka amafaranga mu rusengero Nurese uba bari mu murimo w'Imana kandi ugomba kuba tukandi urusengero na gari bank. Ewa no wakwirirwa ubwiriza ugakora ryari se? Wakwirirwa ubwiriza ugakora ryari? Wi ugomba gukora nga Ismail cyangwa Caleb yari iri mushona hema yakoraga kazi ke akanabwiriza. Au fait byatuma ibintu bigira mu discipline ushobora kugira kampani yawe uri CEO ahantu runaka ufite na church yawe nyarutarama cyane rwose ariko ni byo wamugana rero numa yatubwiraga harya ngo nuba rugudo da mahema akayi wewe kushona hema mseremala kwa mseremala cyane rwose ni sawa cyane Peter nyina ngo natayimi bari kuguruka n'amasaba yagiye kandi profete ni umuntu ufite ibintu byinshi cyane ku byo kuganira burisije yose yagira icyayita ayivugaho Jene ni mumba bwira ko ndo umukozi w'Imana bakambira ngo nimve mu budije. Na muntu utari umukozi w'Imana. Ariko ni muri presidency bagira umuntu ukora isuku. Ushaka umukozi w'Imana ahubwo aherereye ari wakibazo. Eh? Eh. Na muri presidency bagira umuntu ukora isuku. Ushobora kuba umukozi w'Imana? Aho uherereye akaba ariho kibazo. Akaba ari njye kibazo? Eh oya akaba ariho kibazo. Uwo nguwo uvuga ko utari umukozi w'Imana akaba gushaka muri office kandi wogomba gukorera wenda muri jaride. Eh. So muri presidence naho haba umwanda ku buryo bakenera umukozi ukora isuku umvara mwese ntabwo uzi ko habamo n'inzuki oya ntabwo abonye his excellence avuga ati njyewe hari mba nicaye muri office hari umuzinga habaga inzuki ndahamagara bakora umuzinga
Ati umukobwa muzukuru wanjye itagira ngo nkora akazi ko kwita ku nzuki. Nagabonye, nagakomeje ku video. Ubwo zafite n'umuntu murinda ko buzi murya. Oya, bakandi ziri mu mutiba. Nizi ziri mu mutiba n'iziryana. Oya, nago zivaho. Samuel, indirimbo yawe wavuze ko yitwa gute? Yitwa umugisha. Simwayituririmbiraho se? Umwana atangiye kuririmba akiri muto. Harya ufite imyaka ingahe? 12. None se kariyo ndirimbo ya mbere ukoze ubwo ngubwo nimba abana kwishura bagiye kubona kuri video kuri televiziyo ntago bizatuma amasomo agenda nabi. Oya. Urumva bazajya bakora avuga ati dore umustari cyamamare cyamamare. Nawe ubwo ugenda wiriye mu kigo. Wifunze sibyo? Abafana nabo bajya bagusaba kubasinyira. Abo ngo mwazanye bo bitwa abandi hirya wowe witwa nde? Murakoze amazina yanjye ni Mutuyimana Faustine. Wowe witwa nde? Kwizera Ben. Kwizera? Ben. Kubera iki mwe mwahisemo kuzana na Samuel? Kubera iki mwebwe kandi agira inshuti nyinshi? Njyewe ni njyewe umufasha. Ibihangano asohoye turi muri timu imufasha. Imufasha gute? Muri recordings, amaudio n'amavideo ni tukiyaho cyamukorera. Uri producer? Oya. Nsa nkaho ndi gukora nka management y'ibihangano byawe. Ese buriya abantu bamanajinga gospel bungukira? Ntekereza yuko hari icyo wowe wumva. Oya, witekereza wumva uzungukira? Njya hano nzungukira ni ibyishimo kubona umuntu atera imbere kandi ibintu biri no kugenda biba digital cyane ku buryo n'imbuga nkoranyambaga zinjiza. Ikindi kandi nk'ibitaramo by'abahanzi mu Rwanda birishyura. Na gospel se buriya sinyira ngo ni umurimo w'Imana ntabwo bagomba kubishyura? Ya, umurimo w'Imana turawukora ariko hari igihe habaho ibitaramo kandi tukabyishyura. Ibyo bitaramo rero wabikoze abantu bakishyura babona amafaranga ya production. Ni ukuvuga ngo Samuel yitwa gute kuri Instagram cyangwa se akoresha social media? Ntabwo arazi ikoresha, dukoresha za Joyful Music. Iya? Joyful Music. Joyful Music kuri YouTube? Ya, YouTube na Instagram iriho na Facebook. Ubwo uwashaka indirimbo ye niho yajya kuyireba? Indirimbo ye ntabwo iri kuri YouTube yacu, twayishyize kuri Kigali FM Media. Kubera iki? Ni abantu badufasha kugira ngo ducuruze ibihangano byacu baratwaprodingira. Mwebwe se kuyaprodingira ntabwo byari gushoboka? Byari bushoboke, gusa twashatse gukora n'ubundi turafatanya nabo. Niyo mpamvu nabo twavuze tuti reka tubishyire ku icana imwe, mu gihe runaka nikigera tukabona ko ibintu ari bizima tuzashitinga tujye muri Joyful Music. Ok, sinzi ubwo mwabisokoje uko byogoshe nta kundi. Nta kibazo. Ngira ngo ntabwo turi bugaruke Peter, si byo? Kuko na time yagiye. Napfuye ntarabona Prophète, ndabasabye mumbwire mutitabara Ange ararembye pe. Ariko ndabikundira nawe muzantumire mbaririmbire. Prophète, warayariye? Oya, ntabwo. Ni hariya wari uri ugomba kugaruka ngo yapfuye ngo atarakubona. Yarapfuye cyangwa aramutse apfuye ataramubona? Ngo yarapfuye ngo ataramubona ngo ararembye mutabare. Abantu yapfiriye bagende bamuzure hanyuma agaruke, turahura mu bundi buzima. Abaprofete barabakera ubwo ngubwo nituva kuri kamera wa mugani ubwo wagize ngo ese pi turacyahakana ko fanta ya coca itabamo alukoro, ibamo alukoro nyinshi cyane. Ubwo umuntu wayinyweye yaraturitse sha, n'ukuntu wabyanditse sinakubura. Izo doctrine aba yivugisha muri Francoise nuko mu Rwanda hari freedom of speech, agiye yivugira gusa ajya avuga ziga atazaba nka Yongwe cyangwa Rugagi. Nitwa Hirwa Hahoza Yezu Rodrigue hano Liverpool muri England. Turabakunda, Rwandan community irabasuhuza. Turabashuje cyane. Doctrine, ikibazo kiri muri doctrine ni ikihe? Agomba kubisobanura neza kubera byashoboka nagamenyere ibyo ari kuvuga nago byicaye birahagaze gutyo.
ariko uko biri kose turagushuje wa mugabo nabo bantu bose njewe nize hanze y'urwanda ahantu hakonja cyane yutanwaga ubukonje bwakumereraga nabi ku buryo bukabije wari mara supporting impamvu yo kwinywera gacupa ariko na shehe yaravuze ati uramutse utameye ikijumba kikakunenga rwose wareba hafi ukabura amazi ukabona mitsingi y'ivuturi urakubita cyane umanura ikijumba kimara kumanuka kwishyira usubize ku ruhande ntongere gukomeza kuyimwa hapo fresh no uturebere ngo muri Yeremiya 33 umurongo wa gatatu so havuze Jeremy ngo havuga gute bega bishop uwo mugabo yihagazeho kweri ku ijambo ry'Imana twahasomye ariko ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenye naguhamagaye umuhanuzi uciri mu nda ya mama wawe nari ndi gukonfaminga ko ntago baba bavuka umuhanuzi ni no mpamvu abantu babyigira abahanuzi ku myaka runaka cyangwa ku gihe runaka Imana irabaruka profera nago yabahamagaye kora mu kiganza uzo ubwenge kabisa cyane ubuhanga pe cyane muka dusore zani kiganza reka Samuela kwibwa uzagura imodoka muri ntuza ari company yitwa Go Best ifite eshatu ngure ya kane yego wagurira n'umukunzi umugore wanje afitiye ubwo ikabiye kane se cyangwa iri muri zeje ufite umugore bimfite umugore ufite imodoka nye mfite imodoka abana bafite imodoka yawe baba hano mu Rwanda yego kibagabaga n'umwana wa Peter nafite gari muhanga aranyonga ni irya kazi kandi imana izabutabara kugihe urumva na imana idakura ushaka kugura uzamurangire Go Best Go Best okay bafite imodoka nziza cyane iyo bwoko bwose zose Tesla Nayo bari kuzanira ishatse. Okay. Discount. Baragabanya hari n'ukuntu wishyura mu byiciro muri Go Best nta kibazo. Ari ufite nduka za wishyura. Arya nimero yabo ni babu. Ni 0785 35 1928. Ukajya wishyura rwose make make uko yabonye kigendera mu modoka. Kandi iyo umaze kuyigura baranagukurikira nawe akamenya niba imeze neza. Nta nubwo ari imodoka gusa. Ni no telefone buri ari sindayishyura. Ni muri Go Best. Kandi koko nabantu bafite ibintu bashaka kugura bindi hanze barabafasha. Nino telefone nabahaye amadorari 200 yonyine. Burya nacyo fita za ma link yabo na numero de telefone. Kabisa. Na problem. Prophet, merci. Turagushimiye cyane. Akuna biganiro byakoye kuri internet. Ku yindi ma YouTube? Na YouTube yawe ufite? Nago ndafungura YouTube. Bimwaciye baba. Nta kibazo. Peti we YouTube channel yako inaitwaje? Nago aragiriye. Biri guca kuri Kigali Film Media. Kiri Kigali Film. Ubu n'ubwo filme zihura n'indirimbo. Kigali Film Media. Fame. Fame. Kigali Film Media. Indirimbo yasohotse yitwa? Mugisha. Mugisha. Apple fresh. Tutakwenda kuyangariye. Voilà. Si tumarize hapa basi babu. Kabisa ni fresh. Tubabwire bye bye bote bari kwa bana tuangalia. Tuangalia ariko tubabwire yuko kwa applying green card ngo bari muri DD studio. Ha ndi kwandamaje. Kwandamaje kabisa. Muri etage ya mbere. Bafite umwe ariko ko 80% by'abantu ba applying ya benshi 80% barabafata. Da applying kama unataka kwenda Amerika hamagara 0788517139. DD studio barakujyana. Imana ikomeze barinde nawe ubutaha. The Choice Live.